ya tuhaye amahirwe nayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame Thank you.
Kagame. Kagame. Aye, aye.
Chairman wacu dukunda dutangire n'indirimbo y'umuryango Nyakubahwa chairman wacu nitwa Emma Claudine Ntirenganya abajene benshi banzi nka Shangazi ntewe ishema no kuyobora gahunda z'uyu munsi chairman wacu noneho mwahageze ku ntangiriro kwivuko ku nkomoko y'u Rwanda igasabo Chairman uyu munsi ntabwo dufite icyo tuvuga n'icyo tureka twebwe igasabo byose mwarabiduhaye turanezerewe cyane Chairman duhere kuri Stade Amahoro mwaduhaye na n'uyu munsi turacyatekereza ukuntu iri igasabo tukagira ngo turarota Chairman noneho kwanyarukiye yo kuri stade tugiye kureba hahandi hadatwikiriye tuzajya tujya twatanze makeya turahabura ubu ngubu kujya muri stade amahoro waba winjiriye ubuntu waba wishyuye note yawe ya senkisa uragenda ukicara hatwikire nk'abandi ba VIP bose mwarakoze kuduhindura ba VIP twese chairman dufite convention center hani gasabo Dufite special economic zone hani gasabo chairman nagaraho byarangiriye no muri politique parliament
Inteko ishinga amategeko iri hani Gasabo. None si Gasabo icyo tudafite niki? Ntacyo. Mu rugwiro aho nyakubaho cyane wacu akorera ni hehe? Igasabo. Icyo tudafite niki Gasabo? Abantu beza cyamani nkanje nkamwe ntore si Gasabo. Tubi Gasabo. Cyamani wacu uyu munsi turanezerewe cyane. Ariko kuvuga no gutaruka igihe mwari muri Nyarugenge Shehe Musa Fazil yabasabye kuzajya gutorera Inyarugenge kandi turabizi birashoboka cyane umunyarwanda wese ashobora gutorera hashaka apfa kuba yariyimuye ku listi y'itora ariko chairman abantu b'Inyarugenge batwihanganire ubukwe tubanze tubutahe hanyuma ubukwe niburangira chairman Intore z'Igasabo twese tuzabaherekeza tujye gusura b'Inyarugenge.